ngiye nkubwiza n'ukuri. Ninde musore w'i Kigali wabonye ugifata umwanya akawuta ku umukobwa adashaka ko babonana? Siko numva wisize insenda. Ndi keza pe kukareba gateye irari. Ariko ubugoryi gafite ubwiza sibwo bwiza tatere ku umuntu wiwe ngabo ubone. Kandi man mba nagataye ibiceri nagateretseho amafaranga nakagura ibyo gashaka. Tipe tugere kandi mwe uyangurize sino kuyama mwe uyangurize ni wayambuka yata kwakuga karitasi kana kwiba. Fize nyine twabikurikiraniye ahantu mu gahoteli. Ndavuga ati no mujyanye muri yamvumo yanjye y'ubufu shaya itarenshishamo kandi nyine nari namweretse ko ndi kapo. Kuki abakobwa muri abazimu man? Bana witonde. Reka nkukure akakansheri. Kuki abakobwa muri amashitani? Subiza se nyine. Nyitondeshe. Witondeshe gute? Ahanga unsa hari cyawe nikoreye. Bimeze bite? Muhazi nawe nawe nakubeshya wundi bujye unsanga hatariho ufite ikibazo. Iyi ni yandaya nakubwiraga mwana. Yangiriyeho ngo ntabwo ijya mu mageto y'abasore. Sure. Dore ni indaya mwana. Niba ukirongorwa n'abasore batira geto ntabwo uri ku rwego rwanjye. Namazi. Wambwa y'umukobwa. Toka. Dayimoni. Iki kibuti cyanyu nicyo cyabasakurishije. Ziba. Warukijemo gukora iki? Hano baranyifotoreza. Allo. Oui. Sabrina. Oui. Amakuru. Ni meza umeze ute? Fresh. Wowe umeze ute sho? Nanjye ni sawa. Biracamo. None ko ngukumbuye. Ego kwaje wundi nderukana. Ako se yari cyaho kimwe nshaka kubaza. Undi ubu ngubu uzakomeza umbeshya kugera ryari kweri? Reba nk'igihe tumaze dukunda ntaranangeraho ngo naharebe nk'abakunzi nyine twirirwane. Ubundi ufite ikihe kibazo? Asabwo kukivye ngivyo bibona nk'ikibazo. Ako se Sabrina ni iki kintu nyine ntagukorera ngo ubone ko ngukunda ku buryo utamuha umwanya? Nese urashaka ningurane urashaka iki? Nta ngurane ariko nawe umuntu mukuru. Abantu bakuru bakundana tuba tugomba kugirana ibihe byacu twenyine. Ukaza mu rugo ukahareba tukirirwa nawe ukantekera like nyine handi uvuga uti wow umukunzi wanjye yamaye care. Nase tuvuge ko dasohoka turasohoka turaganira nako tutagiye kandi urabizi Sabrina ntago gusohoka bigena urukundo sibyo? Nase ushaka ko nzi wawe kandi ngenda bizi 100% byaduteranya rwose kozi wawe. Biduteranya se gute? Oya dufite ibintu byinshi tutakumvikanaho. Nabwo ni kwihangana uzihangane nitumara kubana bisinzira bikemutse ariko se ubu ngubu ndazi wawe nk'iki sinda umugore. Sabrina ngewe ibintu byo guhora untega ngo nitumara kubana ngewe ninde sunda wakubwiye ko twabana tutarahura ngo tunamenyane bihagije? Nose ni ihame ko Sabrina umva rero nkubwira ntago ngewe nyine like nukomeza gutya utansura ngo twirirwane tubonane ntabwo bizakunda kabisa. Ibi ngibi nzana bivamo bitarenze iminsi ngaha. Ngiye nkubwiza n'ukuri. Ninde musore w'i Kigali wabonye ugifata umwanya akawuta ku umukobwa adashaka ko babonana? Siko numva wisize insenda. Uretse nge wihangane ninde wundi wakwihanganira? Yego komana none umunsi wanze bakunirije. Urabizi ndagukunda turakundana. Ibintu byo kunkunda ntabibona wibizana. Urukundo rw'abakobwa ni scam. Ibaze niba umbwira ko nkunda udashaka no kuza mu rugo ngo tube turi kumwe. Kuza si ikibazo nge nakabaye rwose nzanga gusa ko ndabizi ko ari ibintu tutakumvikanaho byadushwanije. Ibiki mba ndi kubyirinda. Umva rero nkubwire. Nubundi cya cyizere cyawe nukomeza umbwira ngo bizaba. Nubwo reka ntegereze tu. Tuzatureba niba hari ikintu kizavamo kuko ntago nanjye nakomeza kukwinginga. Sebe kucyumbira ngo nukunyinginga wetegereza so hari nanjye ngabamari si dukunda. Umva umunsi mwiza man.
sandaza kugira ngo uvugishe sawa mvugisha cyaba byihorera ntari komanda sawa ariko it's okay nta kibazo reka umuntu abiha igihe turebe wasanga nyine utarabohoka kuri urwo rwego okay narebe okay pa sawa yego bibaye ngombwa ko ukenera nyine kandi ibintu ngukeneyeho ako ntiwabinyuma gusaba jene mwabaye gute ibintu ngukeneyeho ntabwo wabinyuma apfa kuba atari ikofi bro ndakeneye bro se nifite utubazo tw'ubukene ntumbaza amafaranga kabisa ayo bukene bw'byihorere dore uyu munsi ntabwo niriwe mu rugo nahenze ko ka girlfriend kangeraho hasi girlfriend wawe ujye uhora umbwira ngo yakwigizaho igufa baby sinamenya amataba nkwa man mfite umukobwa w'ikigoryi bro igose wasa ataragutama ibaze narihirinze umusa nakubeshye ntacyo na kimwe ntakoze kuri kara gakobwa nakubeshye njye n'icyumweru kimwe rudore ubukuyemo ntarakura mu mwave hafi yes ubu yaba ari Dangote wawe man ibaze ko mfite agakobwa nimuhura ariko uzakabona ndi keza pe kukareba gateye irari ariko ubugoryi gafite ubwiza sibwo bwiza tatereka umuntu wiwe ngabo ubone kandi man mba nagataye ibiceri nagateretseho amafaranga nakagura ibyo gashaka tipe tugere kandi mwe uyangurize sino kuyamwe uyangurize ntiwayambuka yatakwakuga karitasi kana kwiba byihorera ariko wasanga hari abajama gatama ntabwo ibyo nabimenya ariko ikintu ngomba gukora bro ubuse umunsi mwagiye kubana ugasanga ugacamo wiruka ugasanga ugasanga igitanda kikarusha amajwi ugasanga igitanda kiri gusakuza kukarusha nka wa muntu bro nubwo turi kubiseka ariko njyewe nyine birambabaza uzi gufata umwana w'umukobwa ukamukorera buri kimwe rimwe na rimwe natekereza uyu nguyu ndamutse nshimye neza namugira umugore yarangiza bro akamera nkaho ibyo ukora byose atabibona mugira n'imitima yihangana wallahi nakubeshya ibyo bintu njye sinabibasha bro ariko nivu nkagakatira gusa ikintu kizakimbabaje kara kandi nkarekura ntakuyemo umwe n'amajoro kandaje nzampombye bro cyakora nanjye akantu turi kumwe muri iyi minsi shani sawa tu ariko nshaka kugakuramo nk'utuntu nkatungana mwahita nkajugunya ntushobora mbwira nzakaguhe tu ndakuzi niba barakwimye ufite ipfa rya danje kiretse ukabonye kana kakuki bro kanyerera gafite uruhu rwiza twadusayize ukunda urabizi guzawe n'izanjye ubundi bisa nkaho rero uriya mukobwa ntajya mva mu mutwe bro ndaryama nkakabona gusa mba nibaza nyine uko kaba kameze umuntu aramutse agafashe ariko byaranze bro urabizi nduhuka kuwa gatandatu gusa njyewe uzambwire ngo utize kuko nifitisha akagira ubuntu weza utwana twawe nawe ko tuba twihuta ko utamenya njyewe nzanyeho ubunebwe wapimeta ngukatira nta bintu byo kwinginga nyine ngira tu anyway twaheze mu bakobwa man mbwira ngo waruje ngo ko ndi kugenzwa nabo n'ubundi ngo iki n'ubundi nibo ndi kugenzwa nabo abakobwa so hazavuye mu bakobwa bro hari umunsi udafite umukobwa mushyashya oya ariko ntago mfite wasanga yakubwiye ngo afite anniversaire ahubwo uje kuntumira bimwe byawe aya ngeze ngashora ibiceri byanjye ku mukobwa ibyo wawundi yari birahagije nta bindi nashora cyakora nashoye ni ukugufatira akamuvu cyangwa akamoto ubwo akamuvu mba nakubashye n'akamoto yego ariko n'akana mfite urumva ushize nyine twabikurikiraniye ahantu mu gahoteli ndavuga ati n'uwo mujyanye muri ya mvumo yanjye y'ubufu shaya yahita arinshishamo kandi nyine nari namweretse ko ndi kapo bro rero njyewe ngiye nyine like sinzi niba uraburi hano cyangwa ugiye kugenda ariko mukaza kuzana ndaba niryamiye ubwo uraza gukoresha cya cyumba cy'abashyitsi bitwaye igisa kiriya cyumba nacyo ko kimeze fresh ari iki VIP kiriya kindi nyine ugifate nkaho gikinze
fifi rero hano mwafate nko mu rugo hano nakubwiraga nimukiye tuye ahantu heza niko uyu munsi nanze ko tujya hahandi nabuze ati reka nkuzane mu rugo nahabone ako bari naho ngo nyine ku umenya aho ndataha cyane cyane ko uyu munsi nshaka ko noneho ndazi yego baye kutarabinga sekonde burayi baye no kurugerageza ndazi ariko ndabizi nyuma y'ibihe byiza turi bugirane uwo mwanzuro nawe urabufata yasi ese hano uribana se ko mbona inzu yari nini hano se hano mbana na kadogo wanjye bisa kadogo wanjye ararwaye n'ubu ngubu araryamye tu n'ubu ngubu araryamye maze iminsi mbwira ko arwaye ariko naketse ko ari ikimarariya ndakeka ko ejo nshobora kumumanuka ngiye nko mu kazi areba ko namushakira imiti baze ko wambwira gahunda yari kandi ejo ufite akazi oya ese akazi kanjye njyewe ndikorera isaha n'isaha nagera mu kazi tsoke ukansiga mu buriri rero okay ntacyo ejo nta hantu nzajya ntacyo nzaza kubyiga ega ndabizi nyuma y'ibihe byiza turi bugirane ahubwo uri bunsabe kuri bumara icyumweru yego nzaza kubyiga nako turebe wasanga utabyemeye icyumweru koko ako naba nimutse nezo ni ko ndi gupanga ko tuzajya ahantu tugasohoka nko mu kavakanse tukaba twakubitayo nk'utwumweru 3 cyangwa kwezi urumva ni ibintu byumvikana yari trip ako ibazenje mu nzu yawe uko bisi icyumweru bibiri ego hari abaturanyi bazatanya kujyaga no kuvuga ngo iterwa n'ibihe twagiranye kandi urabizi kuri gahunda mba niho abaturanyi baragiye bazagiye ngo narashatse kundi kubitana mu mihanda ya Kigali nese umuntu dushakanye hari ibirenze nese ubundi dubona tutazashakana cyangwa wumva nkubeshye ni nabamenya ese ubundi kwanyitaje hoya metero washyizemo nitujya se no mu cyumba uri buyishyiremo nsingiye mu ndakucara nitujya no mu cyumba niba gusabe ngo ushyiremo metero ndebe ko bibasha nabibasha kongera ahubwo wowe n'uje kutabibasha kandi nabibasha reka ibyo bintu ugira hino hasi ngiye nkunda rero kwicara nihingitse nka kuriya nibwo mba numva nyine ndikamfata bakongo nyine nk'ahantu mba misemere numva nazi ko nahabaye ibyo ntukajya bitindaho cyangwa ugenda unyitaze ntabwo ibyo bintu aba ari ibisirimu wese we kutitari wansanze hariya we kutitari wansanze ibi byangana rwitanze reka nsubire yize bageze hano ntabwo nawe nyikurekure ntabwo nakurekura buryo bose narikora ubwo bwenge buke se ndabufite yasi anyway nari ngukumbuye ariko nanjye ariko twahirukanaga se ubundi erega buriya n'ubu turi kumwe nahita ngukumbura maze yasi ngukumbura nyiri kukureba izo montage reka montage ku mwana nakweditingira nturimo ibintu nyine nkubwira biba biri seri byose dehaze biba ari byo ibyo mbeshya nokuri se kubeshya kandi nyine kubeshya ngize bigiye gutumbira ngo ibintu wari bagiye gukubira ibintu kubeshya nokuri ndayabona wari uzi ku neza abantu niserewe nko kuje witeguye abantu tugomba kumarana byibuze akajoro kose nta pause ntabwo ngo turabyiga mukanisha kumva nditaye urataha ujyaye ntabwo wacika turaza kubyiga reka ushobora kunengwa mu gitondo urambwira ngo ugiye mu kazi nta hantu ndi bujye ahantu ndi bujye kadogo ndamwohereza ajya kwivuza ubundi si umuntu mukuru ndamujyana bya kadogo cyanjye noneho kindusha imyaka bya bitipe byo mu cyaro usanga byarakuriyemo bitsindagiye urumva nyine gifite imyaka kindusha imyaka 3 ariko ni ikidebe mu mutwe ni ikizideyo bebe reka njye kumubwira azagira akantu dutegurira sibyo urabizi biriya bintu bisaba kuka ntabwo twabyishoramo ntakantu umuntu arashyiramo nabi genda ureka afite akabaraga oya akabaraga ko ntiyakabura yashaka umurwayi banza urebe uko ameze nari okay baby take care ciao Sylvestre yes Fabrice Silva
ni fresh brother. Ubutaje ngo uramutse umushyitsi. Ubutaje ngo uramutse umushyitsi wanjye. Bebe Sylvestre reka gusuhuze. Ngire n'akantu dutegurira. Wait. Uhise n'umbwiye kadogo ugiye kuzana ngasuhuze. Yaba mwita Sylvestre turabana hano. Sylvestre kigo. Ubona ubwo uri seri. Ahubwo nyine ndikwibaza ikintu gitangaje muri ibi byose. Ndiye mwancanze. Bro uri guseka iki? Akana sike hese urabona njya nabi mwana kuri guseka. Sabrina uri muzima? Nyitondesha ngo uri muzima? Ese murazi? Napfuye se cyangwa? Kubu nsanze ahantu washizeho ngomba kugera muri iki gihugu naho nazigera ngera. Ndakubaza uri muzima? Oya napfuye. Ese bebe uyu muntu muraziranye? Yego turaziranye. Ahubwo cyamupanikishije. Uza ngo iyi ndane wambwira gusiga roho. Biranunguye ko muziranye. Niyo waje umbwira muhorana. Nsubiza ese cyangwa we? Of course ni uyungure. So yari kuneka ari mu biki? Abakobwa b'Kigali mwabaye gute? Wagiye gushaka mu ntara. Nise bebe uyu muntu muraziranye? Kane yicare tuvuga. Sinebe igitanga kitanumvikana. Akose uri umusazi. Geze ko nsanze muziranye uratekereza uri ikigoryi. Cyangwa ese ubanje kakanyusu togo. Akwica abakobwa muri abazimu man. Ana witonde. Reka nkukurira akakansheri. Kuki ukubwa muri amashitani? Subiza se nyine. Nyitondeshe. Siba. Nitondeshe gute? Ahanga unsa hari cyangwa nikoreye. Bimeze bite? Hari gahunda lifestyle nawe nakubeshya wundi bujye nsanga hatariho ufite ikibazo. Uyu muntu se muraziranye byanyabyo? Kubusa nzinziranye n'umushuti wawe nanjye mbiranungwe kwazanye nawe. Fabrice. Uyu niwe mukobwa wambwiraga warongoreye muri hoteli washegeye kuza kukureba muri ghetto. Nuyu kumwe nabikubwiye nyine tu. Iyi ni yandaya nakubwiraga mwana. Yaniriyeho ngo ntabwo ijya mu mageto y'abasore. Sure. Dore ni indaya mwana. Mama yangu. Ni umujinwa nyira ngo ntabwo ijya muri ghetto nimwe. Uzicuro nagasabye ngo kanzu. Ndekura. Ni uburenganzira bwawe. Uza amafaranga nagutayeho. Uza umwana gutayeho. Amafaranga bwawe urimo uravuga magahe. Kubusa gutya. Mwishyura ngahe? Simbaraga zanjye. Musubiza ngahe? Ziba nayagusabye. Kuki muri abazimu? Uri shitani, uri umuzimu, uri igini, uri muzima, uri none se bro urakomeje koko n'uyu nguyu? Dore n'uyu. Hanyuma se yaba ari njyewe n'uburenganzira bwanjye gusura uwo nshaka kujya aho nshaka kuvugisha uwo nshaka. Si ibintu byumvikana. Wambwiraga ngo iki? Akubwira iki? Ngo ntago waza muri ghetto y'umusore. Ibintu kare nari nabikubwiye we. Nari nakubwiye ko byazarangira kujya aho nshaka. Fabri akankanige. Agusura ni uwo sindakana kawe sindi umugore wawe namwe handitse ko nge nawe nasoni narito dufitanye umurenge wanjyanyemo iwanyu banzi iwacu bakuzi ahubwo wongera unankozeho urwaro rero ngo ndakugezayo ushaka kuzunza nawe umwanga. Fabri ku nshuro ya mbere unteje imbeba y'umushushi ariko ntago nari nabipanze imbeba zimenye izindi kandi ubwonko n'urumuntu imbeba y'umushushwe ya imwe y'imirongo nta muntu wimenya we kandi ubona umuntu wa dandi byo nyine hera kuri aka kagirwa musore mugendana kadashoboye no kwikodeshereza inzu kirimo kajya gutiraguzwa amaso. Aha ni iwanjye bro. Nakubwiye ngo mbwira aha ni iwanjye biro mugendana mubwira icyo aricyo kuba se ufite ubushuti ngubu mwese muri kimwe rega wakabaye waransuzuguye kera ubwo byararangiye icyo nashakaga narakibonye bro. Barakoze genda baguhereza igikombe nawe skusha nubundi ndabizongera uncengere ibintu nagukorera naho ndi wabigukorera Fabrice mubeshe se Fabrice nawe ndagushaka kukuzaho ubundi iyi mbwa y'umukobwa mwamenyeye gute cyangwa nawe warebye ko nkundana n'akakobwa unca inyuma ngo ujye ugasambanya ku buryo naguca inyuma no nkagerekaho no kumuzana hano reka warakaye ngiye dikubaza ikintu cy'ukarakaza imbaraga nakawe bajyanye nimba ari iki ndagukunda
ntawagusimbura ni we wenyine gusa uzategereze tuzaryamana mu munsi tuzakora ubukwe uri umusazi. si ubushake bwanjye nyine uzi ngo n'ubu nabihindura n'ubu nakubwira ngo uzategereze ntabwo uri kuri level yanjye bro ahubwo wowe wirebe witekerezeho uraza gusa ntari ku rwego rwawe wabwa. ibi bintu birababaza ariko biranasekeje pe. mwegere niba ukirongorwa n'abasore batira geto ntabwo uri ku rwego rwanjye namazi wambwa y'umukobwa toka dayimoni. iki kibuti cyanyu nicyo cyabasakurishije. ziba wari ukijemo gukora iki hano barahifotoreza kana ko kuntu kameze oya ndabizi zongera ngazira negera mucana ndabizi kandi nawe ntibihoha inyuma ahubwo reka turajya n'ahandi hatarahari kwa Fabri nawe rero niba ari ibyo utangiye ibi bintu ntabwo nabikoze ziba nawe ntabwo uri umwana mwiza ku buryo wandakarira mwana nese kuba icyana cyaranshimye urumva mbizire mwana ashima iki sura muto uraseke oya niba icyana cyaranshimye ibyo bintu mbizire mwana ashima iki sura muto hano urari umukobwa wowe akuzi uzi inshuro kanyiriyeho ngo ntabwo ngo ashobora kuza muri ghetto y'umuhungu ako wenda nuko uza amafaranga gatayo kari uko wenda bihuriranye mbanga ubikoze urumva akibintu na karinari ntabikubwiye narimo mwiyatera igihe mwazajya kubana ukanyuramo wiruka gutyo kibutse Fabri mbabarira mpagahenge nawe genda kurikirira ndaya nta kundi mwana tubuno tubiguze yakire kandi wari wakoze tu genda mani nawe mu mwanya kabisa nawe sinshaka kuvuga nawe ibihe byiza reka nje kuraba ndeka nitekereza akantamo kamwe gatabwe mu mwobo yawe kantinga bitava mu mwana